Ndabasuhuza ndetse mbaha n'ikaze bantu mwese muri mu gihugu aho mukurikirana Tutech TV. Nk'uko mumaze kubimenya rero, tuba twabateguriye amavideo menshi y'ubwenge abungura byinshi cyane mu buzima bwacu. Uyu munsi rero twabateguriye bimwe mu byiza cyangwa se akamaro k'umuziki cyangwa se indirimbo ku bwonko bwacu ndetse n'umubiri wose muri rusange. Ariko mbere yuko dutangira, turasaba umuntu utarakora subscribe uyikore ndetse unalikinge, maze dukomeze kugendana neza. Ibihangano rero bya muzika cyangwa se indirimbo bifite akamaro kanini cyane ku bwonko, kubwo ibintu byinshi bitandukanye muri buze kubona twabateguriye umunsi wa none. Indirimbo ni ikintu cyiza cyane gifasha abantu benshi mu buryo bwinshi bugiye butandukanye. Rero indirimbo byagaragaye ko zongera ubushobozi bwo kwiga, kwibuka ndetse no gufata. Mu 2008, ikigo cy'Ubwongereza cyakoze ubushakashatsi ku banyeshuri biga bakunze indirimbo ndetse n'abanyeshuri badakunda indirimbo. Bigaragara ko hafi 80% mu banyeshuri bakunda indirimbo bigaga bagatsinda neza, naho ba bandi batazikunda abatsinda neza ni muri za 60% ndetse n'abandi. Ibyo ni ibigaragaza rero ko indirimbo zifasha cyane mu kwibuka ndetse no mu kwiga. Kandi nanone indirimbo zigabanya stress ndetse n'agahinda gakabije ko mu mutima, umubabaro mwinshi. Buriya nubona umuntu ahangayitse, afite umubabaro cyangwa se afite stress, uzajye umushyiraho indirimbo. Buriya zirekura imisemburo, zituma ubwonko burekura imisemburo, ibyo byose bikarangira ka gahinda k'iki cyangwa se stress. Stress ni ikintu kirimo kirakomeza kwibasira ubuzima bwa benshi muri iki gihugu cyacu. Stress zitera rero ibibazo byinshi harimo umuvuduko w'amaraso ukabije. Tujye twifashisha indirimbo zadufasha buriya umuntu akaruhuka neza. Si ibyo gusa rero, tuzi neza indirimbo zigabanya ubwoba ndetse n'umunaniro. Buriya rero iyo umuntu yarushye cyane, yumva atameze neza nyine, umubiri wakoze cyane n'ubwonko, buriya ushyizeho indirimbo ugatangira kwiyumvira twa turirimbo twiza ukunda, ugenda uruhuka neza cyane, ukumva urimo uragarura imbaraga. Uzajye ubigerageza kandi ubikoreshe, bizajya bigufasha. Aha kandi nanone rero buriya indirimbo zimotiva abantu cyangwa se zikabatera umuhate mu gihe baba barimo barakora akazi kabo. Ibi ngibi uzanabigerageza uri mu rugo, ufite nk'akazi, ufite ibintu byinshi byo gukora, uzajye wishyira twa turirimbo twiza ukunda, bizajya birangira rwose mu kanya gato, ujya kubona ukabona urabirangije. Bya bintu byose wabonaga nk'aho ari akazi kanini, buriya indirimbo iragenda ikakumotiva, ikagutera gukora cyane, ukagenda ubikora nyine ubyitayeho kandi unabikunze, ukikanga wabikoze neza kandi wabirangije. Rero indirimbo zidufasha byinshi cyane, ntabwo ari ibyo gusa. Indirimbo zituma ubwonko buruhuka neza, umuntu akaryama neza, akaruhuka. Buriya muri Amerika baravuze ngo byaba byiza buri muntu wese agiye kuryama agashyiraho indirimbo, ukumva indirimbo wenda nk'iminota nk'icumi, bituma ubwonko buruhuka neza, bugasubira ku murongo, ibintu wabonye ku manywa, ibintu wize byose bikagenda bikajya ku murongo, ubundi ukaruhuka neza, ukaryama, ejo umunsi uwutangira neza. Ibi uzabigerageze, I guarantee you, ni iby'ukuri. Iyo waruhutse neza, ugafata umwanya mwiza uruhuka fresh, wumva neza umuziki, ewana ibintu bigenda neza. Aha rero twari turimo turakubwira ku byiza bya muzika. Abantu mutajya mwumva indirimbo, muzajya mufata iminota mikeya mwiyumvire, maze mukomeze kubaho neza. Komeza kugira ubuzima bwiza, komeza kubaho neza, komeza kumenya byinshi bitandukanye byagufasha ndetse bikubaka ubuziranenge ndetse n'ubuzima bwawe kuri Tutech TV. Umuntu utarakora subscribe, dufashe uyikore ndetse na likinge. Thanks for watching. Ciao ciao, bye bye.